Reka nizere ko ukomeje kumera neza ndetse ukurikira gahunda zitandukanye z'ibicu TV. Inzira ko rero zikunyura kandi ugakora subscribe ndetse ukibuka no gufungura notification kugira ngo buri video yose ugire buri uwa mbere, hanyuma umaze kubimenyera ko tuba tugufitiye amakuru yihariye cyangwa se amakuru udashobora gusanga ahandi. Niyo mpamvu rero tugiye kwerekeza i Gikondo, aho indaya ikekwaho gukeba umuhogo w'uwo babyaranye. Ni umugore rero utunzwe n'umwuga wo kwicuruza witwa Mukandayisabye Emerita, uwo mu murenge wa Gikondo mu karere ka Kicukiro. Aho rero uyu mugore Emerita akekwaho gukeba umuhogo w'umugabo babyaranye witwa Harerimana Efron mu buryo bukomeye, ahita ajyanwa ku bitaro. Ni inkuru dukesha igihe.com, aho ibi byabaye ku munsi w'ejo kuwa kabiri ahagana mu masaa saba z'amanywa, birumvikana yari tariki 8 ukwakira 2019. Akaba rero ku munsi w'ejo aribwo uyu mugore bivugwa ko yakebye ijosi rya Harerimana amuziza ko ashaka kwinjira mu nzu atuyemo. Abatuye rero muri aka gace batangaje ko ngo uyu mugore nubwo afitanye umwana n'uwo mugabo, ko rero bombi bari bamaze igihe batabana. Aho rero bavuga ko uyu mugabo yari yagiye kumureba kugira ngo abashe kubona umwana we, hanyuma Emerita yaje kumwangira kwinjira mu nzu noneho ahatirije ahita akuramo urwembe. Niko rero kumukeba mu ijosi ndetse no ku maboko mu buryo bukomeye cyane. Ibi nanone byahamijwe n'umukuru w'umudugudu wa Gatare witwa Ndagijimana Janvier, ari naho uyu Emerita atuye. Aho yagize ati, uwo muhungu utemwe n'umugore w'indaya babyaranye yari aje gusura uwo mugore ariko kuko yabonaga yasinze yanga ko yinjira mu nzu. Undi rero ahatirije nibwo yinjiye mu nzu azana urwembe aramukeba mu ijosi ndetse yanamukebye mu buryo bukomeye cyane. Aho rero uyu mukuru w'umudugudu wa Gatare Ndagijimana Janvier yakomeje agira, turebye yamukebye ku gikanu no hejuru y'inkokora hajya mu kwaha ndetse no munsi y'inkokora haruguru y'ikiganza, ku buryo afite ibikomere bitatu ndetse ibikomere bikomeye cyane cyane ko uyu Emerita yamukomerekeje ku buryo bukomeye. Ndetse kuri ubu uyu mugabo Harerimana yamaze no kujyanwa ku bitaro, yahise yihutirwa kujyanwa ku bitaro kugira ngo baramire ubuzima bwe. Ndagijimana rero uyu mukuru w'umudugudu wa Gatare yavuze ko ngo uwo mugore akora uburaya, asanzwe agira amahane cyane ndetse abantu benshi bamuziho amahane. Mukandayisabye rero yahise ajyanwa kuri sitasiyo y'urwego rw'ubugenzacyaha i Gikondo kugira ngo harebwe koko impamvu yateye ibi byose, bamenyekane impamvu yabimuteye ndetse abe yanahanirwa icyaha yakoze. Kuri ubu rero urwego rw'ubugenzacyaha ruri gukora iperereza kuri uyu, dore ko yamaze no kugezwa kuri sitasiyo ya RIB. Reka mbwire ngo kurikira Ibicu TV kandi ukore subscribe, share, like ndetse na comment.